nibyo hari amashuri twakoreye ubugenzuzi mu minsi ishize hanyuma bitewe n'ibipimo tuba tureba n'ibyo agomba kuba yujuje dusanga yahagarika kwigisha ibikorwa byo kwigisha kubera impamvu ndibuze kugarukaho. Muri ubu bushakashatsi rero twakoze abana tubashyira mu byiciro bitandukanye, ni ibyiciro 4. Hari abana baba bujuje ibipimo tugenderaho, hakaba ababirengeje, hari ababirenza rwose ibipimo bihari aribo twita exceed expectations. Dusuzuma iki dusuzuma nkuko babivuze mu mwaka wa 3 w'amashuri abanza, dusuzuma abana ubumenyi bw'abana mu Kinyarwanda, hanyuma tukanasuzuma ubumenyi bwabo mu Cyongereza ndetse no mu mibare. Mu wa 6 w'amashuri abanza naho nuko, ariko ho ntabwo dusuzuma Ikinyarwanda, dusuzuma Icyongereza n'imibare. Hanyuma mu mwaka wa 3 w'amashuri yisumbuye tugasuzuma abana mu Cyongereza, imibare na siyansi. Ku munsi w'ejo abakoresha imbuga nkoranyambaga by'umwihariko n'abanyarwanda batandukanye babonye urutonde ruriho ibigo by'amashuri bivugwa ko guhera mu gihembwe cya 2 cy'uyu mwaka w'amashuri ibyo bigo bitazongera gufungura imiryango ngo byakire abanyeshuri bakomeze bige nk'uko byari bisanzwe. Hari ushobora gukeka ko ari byo cyangwa se atari byo. Niyo mpamvu RBA yegereye ubuyobozi bw'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubugenzuzi bw'amashuri ndetse n'ibizamini NESA kugira ngo butumare amatsiko kuri uru rutonde. Turi kumwe na Dr Bahati Bernard, ni umuyobozi w'iki kigo. Tubahaye ikaze mu makuru atandukanye ya RBA. Murakoze cyane. Mutumare amatsiko, ese nibyo koko ibi bigo by'amashuri twabonye kuri ruriya rutonde bigiye gufunga imiryango? Nibyo hari amashuri twakoreye ubugenzuzi mu minsi ishize hanyuma bitewe n'ibipimo tuba tureba n'ibyo agomba kuba yujuje dusanga yahagarika kwigisha ibikorwa byo kwigisha kubera impamvu ndibuze kugarukaho. Ariko mbere yo kugera kuri ibyo byose wenda nagira ngo mbahe context y'impamvu twageza hadute. Ubundi buri mwaka dukora ubugenzuzi bw'amashuri, dukora ubugenzuzi butandukanye, harimo no kureba niba amashuri aba yuzuza ibipimo ngenderwaho mu burezi. Buri gihe rero tujya mu turere twose tukareba amashuri adafite ibyangombwa, hanyuma tukakorera ubugenzuzi. Ayo dusanze yujuje ibyangombwa tukabiha ibyangombwa. Ariko ikibazo cyaje kuguma kugaragara nuko dukora ubugenzuzi uyu mwaka twava mu karere ayo mashuri yarimo adafite ibyangombwa tuyakoreye ubugenzuzi tunayabwiye icyo agomba gukora, ejo wasubirayo ugasanga harandi nk'icumi yongeye kuvuka, ugasanga bigumye bibaho ku buryo twaricaye turavuga tuti ni gute twakemura kino kibazo cy'amashuri avuka adafite ibyangombwa, kuko yajyaga avuka buri mwaka ku buryo ubu twari dufite umubare w'amashuri 785 yakoraga adafite ibyangombwa. Hama turavuga tuti kugira ngo iki kibazo tugikemure reka dukorere ubugenzuzi ayo mashuri yose akora adafite ibyangombwa, hanyuma ayo dusanga yujuje ibyangombwa tuyaha ibyangombwa byo gukora, ayo dusanga hari ibyo agomba gukosora tubibabwire tuti nubwo muri gukora mudafite ibyangombwa ariko nimukosora ibi nibi tuzabaha ibyangombwa. Hari rero nayo dusanga nta nubwo bayita ishuri, ntabwo aba ari amashuri, mu by'ukuri abakorera ahantu hadakwiye kuba ishuri, amwe nta bikoresho afite, amwe akorera mu marogi, akorera mu nzu, gafata inzu nk'iyi, iki cyumba ugasanga harimo ishuri, ikindi cyumba hacumbitsemo abantu, ikindi harimo akabari cyangwa se harimo indi store bacururizamo. Ukabona rero ukavuga uti ntabwo abana bari muri iri shuri ubuzima bwabo nabwo buri mu bibazo. Mutubwiye ko aya mashuri mwafashe umwanzuro wo kuyakorera ubugenzuzi kubera ko yakoraga adafite ibyangombwa.
ni iki gituma mwemerera amashuri gukora adafite ibyangombwa? Ntabwo tuyemerera, nta nubwo byemewe, nta n'ishuri ryemewe gufungura ritabanje kubisabira uburenganzira. Ubundi niko byagombye kugenda. Gusa nk'ahandi hose n'ubundi mu buzima hari abantu bagira gutya ntibubahiriza amategeko ahari, bakagira gutya bagaca muri humye inzego z'ibanze ukwasanga bashinze ishuri. Buriya rero icy'ingenzi ni no kureba ngo ese kuki batangiye, nako icy'ingenzi si ukureba ngo niyo mpamvu batangiye, ahubwo ni ukureba niba baratangiye bujuje ibyangombwa, baba batabifite nk'uko nabivuze tukabasura tukabibaha, twasanga aho bakorera cyane cyane hashobora gushyira ubuzima bw'abana mu kaga, dufata icyemezo cyo gufunga ishuri. Hanyuma impungenge zo gufunga aya mashuri cyane cyane ku banyeshuri bayigagamo, kuko nabonye ko amwe ni amashuri y'incuke, andi ni amashuri abanza, abanyeshuri bazigahe? Urakoze cyane. Muri aya mashuri 60, 42 ni amashuri inshuke, usanga ari nayo menshi. Umuntu agira gutya akajya mu gitondo nk'uko nabivuze agafata icyumba cy'inzu akavuga ati mfunguye ishuri ry'inshuke. Andi 9 naho usanga yaratangiye nayo muri ubwo buryo, hanyuma ahubwo akarenga n'icyiciro cyo kuba afite ishuri ry'inshuke agashyiraho n'ikindi cy'ishuri ribanza. Noneho ahandi ho 9 ni amashuri abanza. Aha wenda nagira ngo nibutse ko tubasura muri Nzeri tujyayo, nubwo twafashe iki cyemezo twari tuzi ko abana bakiri kwiga. Turavuga tuti reka barangize iki gihembwe, hanyuma iyo barangije igihembwe nk'uko dusanzwe tunabikora ahandi iyo bibaye ngombwa ko ishuri rifungwa, nuko inshingano zacu nka NESA dufatanije n'inzego z'ibanze, ubwo ni ku karere, icyo tuba dushinzwe ni ugushakira abana bari muri iryo shuri ahandi bajya kwiga. Nkaba nagira ngo hano rwose mari impungenge ababyeyi n'abana ko muri iki kiruhuko niko kazi kacu, ndetse itsinda rya NESA, amatsinda ya NESA aragenda ku wa mbere ajye mu turere aho aya mashuri yafunzwe, hama batangire bakorera n'uturere bazajya kugaruka ku ishuri abana twaboneye ahandi bagomba kwiga. Mbere yo gufata uyu mwanzuro mwaba mwaraganiriye n'ababyeyi bafite abana barererwa muri aya mashuri? Ubundi iyo dusanze amashuri ari mu biriya byiciro navuze, cyane cyane ahantu ubona bishobora gushyira ubuzima bw'abana mu kaga, dufata icyemezo cyihuse hanyuma tukaganira n'ababyeyi nyuma. Ari nabyo dutangiye gukora ku wa mbere. Ubu ni tujya mu turere gufatanya n'uturere, ibyemezo dufata n'ababyeyi barabimenyeshwa, ndetse kuri buri shuri haba inama y'ababyeyi. Ku ishuri ryabayeho kino kibazo haba inama y'ababyeyi, tukababwira tuti dore impamvu izi n'izi zatumye dufata umwanzuro wihuse, ariko kugira ngo tubafashe abana banyu bazimukira ku mashuri aya n'aya. Ni ukuvuga ngo aha nk'uko nagiye mbivuga, ahantu usanga ishuri rigiye guhirimira abana, ntabwo bategereza ngo ugende ujye gukoresha inama y'ababyeyi, ahubwo ufata icyemezo hanyuma ababyeyi tukazabakoresha inama. Ndetse si n'ababyeyi gusa, haba ari n'abakozi bakorera kuri iryo shuri. Mbese ni ibintu byinshi byo gukora, ariko nabo baba bari muri gahunda, tuzavugana nabo. Muri ubu bushakashatsi rero twakoze, abana tubashyira mu byiciro bitandukanye. Ni ibyiciro 4. Hari abana baba bujuje ibipimo tugenderaho, hakaba ababirengeje, hari ababirenza rwose ibipimo biba bihari, aribo twita exceed expectations. Dusuzuma iki dusuzuma nk'uko babivuze. Mu mwaka wa 3 w'amashuri abanza dusuzuma abana ubumenyi bw'abana mu Kinyarwanda, hanyuma tukanasuzuma ubumenyi bwabo mu Cyongereza ndetse no mu mibare. Mu wa 6 w'amashuri abanza naho nuko, ariko ho ntabwo dusuzuma Ikinyarwanda, dusuzuma Icyongereza n'imibare. Hanyuma mu mwaka wa 3 w'amashuri yisumbuye tugasuzuma abana mu Cyongereza, imibare na siyansi.